twongeye kubonera amahirwe imbere y'Imana muri iri joro, kuko tugiye kongera kwigana ijambo ry'Imana nk'uko tumaze iminsi tubigenza. Izina ry'Imana yacu rihimbazwe. Nejejwe n'uko dutangiye hamaze kugera imiryango myinshi bitandukanye, akenshi n'amateraniro ya kumanywa. Iyo hari abantu bangana gutya, biba bivuze yuko ari imiryango ingana gutya. Abo bantu wenda ukabakuba kabiri, gatatu, kane cyangwa se gatanu. Abo bantu rero ntabwo hari abantu bakeya. Izina ry'Imana yacu rihimbazwe. Nubwo yaba umwe kandi, ubwo nguwo ni we waba wumva uburemere mu by'ukuri bw'ijambo ry'Imana mu mutima we muri iyi minsi. Ndashimira Imana rero ko twongeye kuza imbere yayo, tukaba tugiye gukomeza ibyigisho nk'uko twabitangiye. Uyu ni umunsi wa kane. Imana yacu ishimwe rero. Biragaragara rwose yuko abantu mwakurikiye kandi mwiteguye no gukomeza gukurikira. Mureke twongere twicishe bugufi dusenge kugira ngo twinjire mu cyigisho. Mana yacu dukunda uri mu ijuru, ni wowe byiringiro byacu, ni nawe mahoro yacu. Turagushimye rero kuko uduhaye amahirwe yo kuboneka imbere yawe. Izina ryawe rihimbazwe. Ntabwo ujya unezezwa no guterana kuvanze n'ibyaha. Igihe cyose dufite icyaha twatindanye mu mitima yacu, bisoza tudashobora kwakira ubuntu bwawe bukiza, arwo buduhesha gukiranuka mu maso yawe. Utubabarire rero, dushyira amaboko yawe mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye rero kwigana icyigisho cya kane. Nagira ngo mbasabe mwongere mufate ikaramu n'urupapuro, maze kuri ya karamu n'urupapuro mwongere mushyireho ya minsi, mwongereho uyu munsi wa kane. Icyigisho kiravuga ngo umunsi mukuru w'umusaruro ariwo Pentecote, imvura y'umuhindo n'imvura y'itumba. Nanezerewe cyane kubona abantu turi kumwe mukurikira ibyigisho umunsi ku wundi, kandi koko ni iby'ingenzi kuko turi mu ishuri. Umunsi mukuru w'umusaruro ariwo Pentecote, imvura y'umuhindo n'imvura y'itumba. Mwabonye yuko uburyo twiga duhera ku nkomoko y'ijambo n'aho ryakomotse, icyo risobanuye mu gihe cya Kristo n'icyo risobanuye muri iki gihe, kugira ngo urujijo ruveho umuntu wese amenye aho ahagaze. Nagira ngo nongere mbabwire yuko uhereye ku itegeko ry'icyumweru, nyuma yaho nibwo abantu b'Imana bagomba gushyirwaho ikimenyetso burundu, hagakurikiraho ko abantu 144 bagomba kugaragara. Abantu 144 rero bagomba guhabwa imvura y'itumba ariyo Pentecote. Ibyo bintu ndagira ngo mubanze mubyumve muri ubwo buryo. Noneho tugiye kugendanamo hagati, ariko nibura muri kumva umusozo w'ibintu. Abisirayeli bavaga mu Egiputa nyuma yo gusangira umwana w'intama. Ku munsi wa 50 bageze ku musozi wa Sinayi, aho bagombaga guherwa amategeko. Aya magambo aboneka mu kuva igice cya 19, umurongo wa mbere kugera wa gatandatu haranditse. Mu kwezi kwa gatatu, Abisirayeli bavuye mu gihugu cya Egiputa. Kuri uwo munsi bagera mu butayu bwa Sinayi. Bavuye Refidimu, bageze mu butayu bwa Sinayi babambamo amahema. Niho Abisirayeli babambye amahema imbere y'umusozi. Mose arazamuka ngo ajye aho Imana iri. Uwiteka ari ku musozi amubwira amutera amagambo ati, uko bari kubwira inzu ya Yakobo ubu butumwa bari bwo ubwira Abisirayeli uti, mwabonye ibyo nagiriye Abanyegiputa, uko naramije mwe amababa nk'ay'ikizu nk'abizanira. None ni munyumvira by'ukuri, mukitondera isezerano ryanjye muzambera amaronko. Mbatoranyije mu mahanga yose, kuko isi yose ari iyanjye, kandi muzambera ubwami bw'abatambyi n'ubwoko bwera. Aya aba ariyo magambo ubwira Abisirayeli. Aya magambo ni amagambo meza cyane. Mwumve namwe icyo ijambo ry'Imana rivuze
riti mwabonye ibyo nagiriye abanyegiputa kandi uko naramije mwe amababa nk'ayikizu nk'abizani none ni munyumvira byukuri hari ubwo ari ni munyumvira by'igice oya none ni munyumvira byukuri uko umucyo wanjye uzajya ubageraho mukawumvira none ni munyumvira byukuri mukitondera isezerano ryanjye muzambera maronko batoranije mu mahanga yose kuko isi yose ari iyanjye kandi muzambera ubwami bw'abatambyi n'ubwoko bwera ayariyo magambo ubwira Abisirayeli aya magambo bayabwiriwe ku musozi wa Sinai bavuye irefidimu mu butayu bwa Sinai umunsi wa Pentecote ni umunsi wa 50 nyuma y'itambwa ry'intama ya Pasika kuri uwo munsi nibwo bari bageze ku musozi Sinai aho bamaze igihe bahererwa amategeko ku bisate bibiri by'amabuye ariko kuko bari babanje kuvuga ko bazayumvira Musa ava ku musozi aragenda asanga bari gusenga ikimasa bacuze mu izahabu habaye ikintu gikomeye ku buryo abantu bagera ku 300 bapfuye umunsi barabanje babwira Uwiteka ngo ibyo uzadutegeka byose tuzabyumvira ariko se aba bantu barumviye cyangwa barasuzuguye mu kuva 32 umurongo wa 19 no 28 haranditse ageze hafi y'ingando z'amahema abona cya kimasa n'ababyina uburakari bwa Mose buragurumana ajugunya ibyo bisate ngo bimuve mu maboko abimenera munsi y'uwo musozi abarebe babigenza uko Mose yategetse kuri uwo munsi hagwa abantu nk'ibihumbi bitatu aya magambo uko na highlightinze mu yarebe kuri uwo munsi hagwa abantu nk'ibihumbi bingahe bitatu aya magambo muyabika ha umunsi w'umusaruro wahindutse itegeko mu minsi mikuru y'Uwiteka nk'uko tugiye kubibona mubare 23 umurongo wa 15 na 16 kandi mujye mubara iminsi muhereye kuri uwo munsi wa mbere w'isabato ku munsi mwazaniyeho umuganda w'ituro ryo kuzunguzwa mubare iminsi y'amasabato 7 itagabanije mubare iminsi 50 igeze ku munsi wa mbere w'isabato ya 7 maze muganurira Uwiteka ituro ry'umuganura wundi ndagira ngo mumenye aho muzabona handitse ngo umuganura wundi muri izi bibiliya zacu banditse umuganura wundi ariko ubu ni ijambo umusaruro muzi neza yuko umuganura wakiriwe mbere muzi neza rwose ko umuganura wa mbere wabayeho ariko noneho kuri uyu munsi wa 50 hano banditse ngo umuganura wundi ariko ijambo umuganura wundi ubundi ni ijambo umusaruro tugiye gukomeza tubirebe kuva 23 umurongo wa 16 kandi ujye uziririza umunsi mukuru w'isarura w'umuganura w'imirimo yawe wabibye mu murima kandi ujye uziririza umunsi mukuru w'isarura rya byose wo ku iherezo ry'umwaka numara gusarura imirimo yawe mu isambu yawe umunsi mukuru wa Pentecote ari no witwa kandi Shavuot uyu munsi abayahudi baracyawizihiza bibuka ibintu bibiri umusaruro no guhabwa amategeko ku musozi wa Sinai. Iri jambo Shavuot muzarishakishe muzaribona bisobanura ibintu bibiri bisobanura Pentecote cyangwa Abisirayeli bizihiza ko baherewe amategeko ku musozi wa Sinai. Umunsi wa 6 w'ukwezi kwa Sivan Abisirayeli bizihizaga umunsi mukuru wo guhabwa amategeko 10 y'Imana. Shavuot mu Giheburayo bivuga iby'umweru umunsi mukuru w'ibyumweru Pentecote mu Kigiriki ni Pentecota bivuga 50 abayuda babaraga uwo munsi bahereye tariki ya 16 y'ukwezi kwa Nisa gutegeka kwa 2:16 umurongo wa 10 yaranditse ujye uziririza Uwiteka Imana yawe umunsi mukuru ukurikira amasabato uko ari 7 uwuziririsha gutura amaturo umutima ukunze uguturisha ahwanye n'uko Uwiteka Imana yawe yaguhaye umugisha kuri uyu munsi noneho ntabwo bazanaga umuganura bazaga bazanye umusaruro ariko uwo musaruro bakawuzana babikoreshejwe n'umutima ukunze nta muntu ubibahatiye nta muntu ubibategetse buri wese agatanga akurikije umutima we ubikunze nta rugero rwari rwarashyizwe ahubwo umuntu wese yazaniraga Uwiteka umusaruro uko umutima we
uko umutima w'umwemeje agatanga atitangiriye itama atinuba adahatwa uko Imana ikunda umuntu utanga neza harugo kandi uyu munsi nawo bawitaga umunsi mukuru wundi muganura nkuko twabibonye biri mu kubara 28 umurongo wa 26 wari umunsi mukuru kandi w'umunezero ku miryango y'Abisirayeli mwibaze namwe abantu bejeje imyaka nimwibaze namwe umunezero abantu bejeje imyaka babaga bafite baje Yerusalemu bazani uwiteka umusaruro w'ibyo bejeje amagambo tugiye kuyasoma muri 23:15 kugira 21 haranditse kandi mujye mubara iminsi muhere kuri uwo munsi wa mbere w'isabato ku munsi mwazaniho umuganda w'ituro ryo kuzunguzwa mubara iminsi y'amasabato 7 itagabanije mubara iminsi 50 igeze ku munsi wa mbere w'isabato ya 7 maze muganurira uwiteka ituro ry'umuganura wundi muturo bwanyu mukuremo imitsima ibiri yo kubituro rijungujwe ibi bice bya 12 bya efayifu y'ingenzi yotsa mu musemburo kugira ngo iganurirwe uwiteka mumurikane niyo mitsima abana b'intama 7 badafite inenge bataramara umwaka n'ikimasa cy'umusore n'amasekurume y'intama 2 bibi bitambo byoserezwe uwiteka bitambagwe n'ituro ry'ifu n'iry'ibyo kunywa yo kuri ibyo bibi bitambo bikongorwa n'umuriro by'umubabwe uhumurira uwiteka neza kandi mutambe n'isekurume y'ihene y'igitambo gitambirwa ibyaha n'amasekurume y'intama 2 ataramara umwaka ku bitambo by'uko muri amahoro umutambyi azizunguzanye na ya mitsima y'umuganura n'abana b'intama bombi bibituro rijungurijwe imbere y'uwiteka byerezwe uwiteka by'umutambyi kuri uwo munsi mujye muranga ko ari umunsi mukuru ujye ubabera uwo guterana kwera ntimukagire umurimo w'ubugaragu mukoraho iryo rizabera itegeko ridakuka mu buturo bwanyu bwose no mu bihe byanyu byose tugiye kureba rero gusohora kw'icyo uwo munsi washushanya ubwo Yesu yasubiraga mu ijuru ku munsi wa 40 nyuma yo kuzuka yabwiye abigishwa gutegereza muri Yerusalemu kugira ngo bambikwe imbaraga zivuye mu ijuru mu minsi 10 bagombaga kwisuzuma ubwabo ndetse bakanasimbuza Yuda wari warabavuyemo agasimbuzwa Matiyasi bari bafite ibintu bibiri bagombaga gukora bagombaga kwisuzuma ubwabo kandi bagasimbuza Yuda bamusimbuje Matiyasi ibyo nibyo bagombaga gukora mu minsi 10 iminsi 10 yakwiyongera ku minsi 40 ikabibaye iminsi 50 ku munsi wa 50 rero kuri Pentecote hari ikintu cyagombaga kuba niyo mpamvu bagiye gutegereza iminsi 10 ariko bafite icyizere ko hari ikintu kigomba kuba ku munsi wa 50 intumwa zahawe umwuka wera nk'uko isezerano ryari riri mu byakozwe n'umwice cya mbere umurongo wa 8 nubwo aya magambo ntaho nayanditse ahangaha ariko ndagira ngo aya magambo muzayongeremo muri iki cyigisho kuri uyu munsi nibwo Yesu yaratangiye umurimo w'umutambyi mu buturo bwera aheraho mu ijuru uyu murimo rero yagomba kuwutangira ariko no mu isi hakaba ibirori bihamya neza yuko Kristo yatangiye umurimo w'ubutambyi mu ijuru ibyakozwe n'intumwa ica cya mbere umurongo wa 8 icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi muzabagabo bo kumpamya Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi ubwo intumwa zamaraga guhabwa mwuka wera mu iteraniro rya mbere hihannye abantu bagera ku 3000 kuko bumviye Imana mu gihe ku musozi wa Sinayi basuzugwa itegeko ry'Imana hapfuye abagera ku 3000 byakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 40 kugera 41 nuko akomeza kubahamiriza n'andi magambo menshi uyu ni Petero arabahugura ati mwikize abikigiye biyobagiza nuko abemeye amagambo ye barabatizwa abongeye basanzwe kuri uwo munsi baba nk'ibihumbi bingahe nk'ibihumbi 3 niyo mpamvu ibintu by'Imana ni ibintu bitangaje ku munsi wagenwe icyabaye mu myaka yashize kuko Imana yagiteganyije ko kigomba kuba hagomba kuba ikintu gisa nk'icyo ngicyo mbonye umuntu utangaye niko ibyanditswe bivuga byakozwe n'intumwa cyo cya 2:40-41 kuri uwo munsi nk'uko byagenze ku musozi wa mu butayu bwa Sinayi hagapfa 3000
kuri uyu munsi bwo hakize abantu 300,000 bakiriye Kristo nk'umucunguzi w'ubugingo bwabo. Ibi bintu rero ni ibintu by'ingenzi cyane. Nubo n'imibare mu byanditswe byera. Ujye uyitondera, ntuzagira ikintu usuzugura muri bibiri. Waba umubare bya bizina ntabwo byarapfuye kwandikwamo gusa ahubwo haba hari impamvu. Uyu munsi nibwo Imana yagaragaje itorero ryayo ku isi ibinyujije mu mpano y'umwuka wera. Mu gihe Abisirayeli bari baragizwe ubwoko bw'Imana binyuze mu mpano y'amategeko y'Imana. Mbese ibi bintu muri kubyumva. Uyu munsi nibwo Imana yagaragaje itorero ryayo ku isi ibinyujije mu mpano y'umwuka wera. Mu gihe Abisirayeli bari baragizwe ubwoko bw'Imana binyuze mu mpano y'amategeko y'Imana. Gukebwa cyari ikimenyetso gihamya yuko uwakebwe yiteguye kumvira amategeko y'Imana. Kubatizwa ni ikimenyetso cy'uko umuntu ahindutse itorero ry'Imana kubwo kumvira ubushake bw'umwuka wera. Niyo mpamvu amategeko ntabwo ari yabanze, ahubwo amategeko aza nyuma. Kubera yuko ubanjije amategeko, ntabwo umuntu ashobora kwakira ubuntu bw'Imana mu mutima we. Ariko iyo umuntu amaze kwemezwa urukundo rw'Imana, agera ku rwego rw'uko amategeko y'Imana akorera mu mutima we, akaba atagihanganye n'amategeko y'Imana. Abisirayeli bumvise amategeko bati tuzayakomeza tuzabishobora, birangije birabananira. Ariko noneho ku munsi wa Pentecote, abakiriye ubuntu bw'Imana binyuze mu kwakira umwuka w'Imana barabatijwe. Iri torero ni ryo torero ijambo ry'Imana rivuga ngo mwebwe mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Impano y'umwuka wera ku munsi wa Pentecote bayihawe bati nubwo nirinda gukoresha amagambo yanjye, kubera ko nanga umuntu wafata amagambo akayacamo ibice akayumvikanisha uko atari, ariko haba ubwo mba numva hari ikintu nakongera. Ariko ndabasabye, mbese murakurikiye. Impano y'umwuka wera ku munsi wa Pentecote bayihawe bati byakozwe n'umuce cya kabiri umurongo wa kabiri kugera wa kane. Nuko umuriro ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'uw'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo, haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Tugiye kureba rero umusaruro ishingwa ry'itorero ry'Imana. Umusaruro ishingwa ry'itorero ry'Imana ku isi. Uyu munsi witwa kandi umunsi mukuru w'umusaruro, kuko wabaga mu minsi yo kwitegura gusarura. Wari umwe mu minsi mikuru Abisirayeli bose bateraniraga i Yerusalemu kuboneka imbere y'Uwiteka. Mu rugendo rwabo berekeza i Yerusalemu banyuraga mu mirima yeze imyaka yiteguye gusarurwa. Kuri uyu munsi mu isezerano rishya, Petero yarabwirije ihana abantu bagera ku 300,000 nk'uko twabibonye kuva igice cya 23 umurongo wa 16. Ariko mbere yuko tuhasoma, katubanze dusome amagambo akurikira. Ubwo Yesu yakoraga umurimo agenda yigisha akizina, abigishwa be ntabwo basobanukiwe n'umurimo we ndetse n'igitambo cye mu mibereho y'abantu. Ubwo yabasobanuraga umugani w'urukungu n'ingano, Kristo yarababwiye ati uwateye imbuto nziza ni umwana w'umuntu. Ariko ntibigeze babisobanukirwa. Aho Yesu yagendaga hose yagendaga biba imbuto nziza, ari bwo butumwa bwiza. Umusaruro wagomba kuboneka muri izo mbuto rero wagombaga guhura n'umunsi wa Pentecote. Kuva 23:16. Kandi ujye uziririza umunsi mukuru w'isarura w'umuganura w'imirimo yawe wabibye mu murima, kandi ujye uziririza umunsi mukuru w'isarura rya byose wo ku iherezo ry'umwaka numara gusarura imirimo yawe mu isambu yawe. Umurimo wa Kristo wari warakozwe. Aho yagendaga hose abiba imbuto, abigishwa rero bagomba kujya gusarura aho Kristo yabibye. Byabasabaga kongera kwiga ibyanditswe mu mizingo y'abahanuzi, bagashyira ku ruhande ibyabatandukanyaga byose, bakaba umwe kugira ngo bahabwe mwuka wera ngo abafashe kumenya uko bagomba gutwara umusaruro mwinshi wari weze ungana n'300,000 umunsi umwe. Niko kandi ku munsi wakurikiyeho hiyongereyeho abandi. Nimukomeza gusoma mu byakozwe n'intumwa hiyongereyeho 500,000. None ubukurikiye baba abandi bagendaga bakura buri munsi. Bari bakeneye imbaraga idasanzwe kugira ngo abatuye ku isi bamenye inkuru nziza ko Kristo yanesheje, kandi ko Satani yaneshejwe akaba asigaranye igihe gito. Ibiro byagomba gukorwa habonetse impano yo kuvuga indimi.
ibi byagomba kugerwaho ari uko Imana itanze impano yo kuvuga indimi. Muri Palestina hari ubwoko bubiri bw'imvura bwagomba kugwa mu murima kugira ngo imbuto yayibwe mu butaka imere kandi kure kugeza ku gihe cy'isaruro. Kandi ntabwo ari muri Palestina honyine, natwe nu umuhanuzi Yoweri avuga uko bizagenda ku isoza ry'umurimo yabigeranije n'izi mvura zombi. Yoweri igice cya 2:23-24 kandi muzi uko iri somo ari ryo Petero yasobanuye ku munsi wa Pentekote. Noneho munezerwe bantu b'isi yoni mwe, mwishimire Uwiteka Imana yanyu kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye kandi bavuye imvura y'umuhindo n'itumba nk'ubwa mbere. Imbuga zizadendezwaho ingano kandi imivuri zuzura vino n'amavuta ya Elayo iseseka. Mbese barabibonye bagiye kubona babona ku munsi umwe ihannya abantu 3,000. Nibaze namwe kugira ngo abantu 3,000 bihanire mu Bayuda, mu Bafarisayo, aho batemeraga ubutumwa bwa Kristo, nyamara mu iterano ry'abantu baje muri Pentekote aho ngaho kuri icyo kibuga hahite yihana abantu 3,000. Mbese murumva ari ibintu bisanzwe. Niyo mpamvu iyo tuvuze imikorere ya Mwuka Wera, ntuzajya ubitekereza mu bintu umenyereye. Cyakora uyu ugereranya iki byanditswe bivuga maze ibisigaye birekera Imana, Imana niba izi ukuntu izasoza umurimo. Ku munsi wa Pentekote abigishwa bahaye Mwuka Wera ugereranywa n'imvura y'umuhindo. Uko ni kumwizera nakwiye kwakira imvura y'umuhindo mu mibereho ye, ariyo mbaraga imuhesha kunesha icyaha buri munsi. Aya magambo tugiye gusoma aboneka mu Bihamya kubagabura page 57 aranditse. Imvura y'umuhindo bivuze kwicuza byimazeyo hamwe no kubabarirwa ibyaha, guhanagurwaho ibizinga byose, imibereho irangwa no gusenga no kwiha Imana burundu. Murabona imvura y'umuhindo iki isobanuye kuri twe nk'uko byagenze ku munsi wa Pentekote. Imvura y'umuhindo bivuze kwicuza byimazeyo hamwe no kubabarirwa ibyaha, guhanagurwaho ibizinga byose, imibereho irangwa no gusenga no kwiha Imana burundu. Ni ngombwa rero gukurira mu buntu. Abantu benshi ntibamenye uko baronka imvura y'umuhindo ndetse habe no kuronka ibyiza Imana yashakaga kubaha. Biringiye ko imvura y'itumba izaza icyo cyuho, ariko baribeshya bikomeye kuko umurimo Imana yatangiye mu mutima itanga umucyo niwe izakurikira. Niba rero utarakiriye imvura y'umuhindo, ntutegereze yuko uzahabwa imvura y'itumba. Mwongere mwite kuri aya magambo. Iki cyigisho ndashaka kukigisha nitonze kandi nsaba Imana kugira ngo umuntu wese uri aha ngaha yitondere aya magambo. Imvura y'umuhindo bivuze kwicuza byimazeyo hamwe no kubabarirwa ibyaha, guhanagurwaho ibizinga byose, imibereho irangwa no gusenga no kwiha Imana burundu. Niyo mpamvu mu bateraniye kuri iri teraniro hari abakira imvura y'umuhindo buri munsi, kandi ni ko ijambo ry'Imana rivuga. Ni ngombwa rero gukurira mu buntu. Turasabwa gukura buri munsi, turasabwa kwakira umucyo mushya uko Imana iwutanze. Niyo mpamvu Pawulo yanditse ngo nuko rero umucyo musohoyemo aba ari wo mukurikiza. Yari abahamirije yuko ubwo bakira umucyo uko bawusohoyemo ni ikimenyetso cy'uko bakira imvura y'umuhindo kandi bayakira buri munsi. Nengiye kubabaza ikibazo, imvura iramutse iguye rimwe gusa hari icyo yamarira imyaka? Umuntu arakubwira ngo narihannye akavuga n'ibimenyetso byo kwihana mu gihe cyarangiye, ariko nk'ubu imvura iramutse yaraguye umwaka ushize gusa ikagwa mu murimo uyu munsi twasarura. Niyo mpamvu tugomba kwitondera uburyo tuvugira imbere y'Imana n'uko twitwa, kuko hari ibimenyetso abantu benshi bagaragaza ko batigeze bakira imvura kandi ko batanakira imvura. Niba baranayakiye bakaba barayakiye mu gihe cyashize, ariko bakagenda bumagara buri munsi. Reka rero turebe ibyabaye ku munsi wa 50 nyuma y'umuzuko wa Kristo kuri Pentekote, kuko bifite aho bihuriye n'insinzi ya Kristo. Kandi insinzi ya Kristo niyo nsinzi yacu. Gusobanukirwa ibyabaye ubwo abigishwa bakiraga imvura y'umuhindo biradufasha kumenya neza uko bizagenda mu guhabwa imvura y'itumba. Byakozwe n'umwice cya 2:1 kugira 4. Umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima.
nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaguha cyane ukwira inzu bari bicayemo haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo bose buzuzwa mwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga tugiye gusuzuma ijambo ku ijambo mu buryo bwagutse kugira ngo twumve neza ukuri kwihishe mu gutangwa no kwakira imvura y'itu niye bwa mbere muri bibiliya hagaragara indimi indimi zavuzwe bwa mbere ku munara wa babeli nubwo impamvu zatumye indimi zivugwa zari zitandukanye n'indimi zavuzwe kuri pantekote ariko indimi zatanzwe ku munara wa babeli ni nazo zatanzwe ku munsi wa pantekote ku munara wa babeli bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima ariko mu mugambi wo kwigomeka ku Uwiteka maze umwuka w'Imana manukira kubatandukanya abaha indimi zitandukanye tugiye kubireba itangira icyo cya 11 umurongo wa mbere kugera wa 9 niyo mpamvu muzumva abantu ngo bavuga indimi ariko niba ururimi bavuga ururimi rutazwi n'abantu ku isi urwo rurimi ni ururimi bihimbi niyo mpamvu indimi zivugwa nta muntu wazihimbye mujya mwumva mukumva nk'abantu bavuga igifaransa ngo ni langue de Molière Molière ntabwo ari we washyizeho indimi Molière ntabwo ari we washyizeho igifaransa igifaransa cyatanzwe n'umwuka w'Imana ku munara wa babiri uzumva umuntu avuga icyongereza ngo ari kuvuga ururimi rwa Shakespeare Shakespeare ntabwo ari we wazanye icyongereza icyongereza cyatanzwe na mwuka w'Imana ku munara wa babiri niyo mpamvu nta muntu n'umwe wazanye ururimi ku isi indimi zazanywe n'Imana niyo mpamvu tugiye kubibona uburyo indimi zatanzwe ku munara wa babiri tubona impamvu yatumye zitangwa tuze kubona n'uburyo za ndimi zongeye gutangwa ku munsi wa pantekote kugira ngo zijye gukura abari barahabye ku munara wa babiri noneho bahabukire Kristo tangiro 11 umurongo wa mbere kugera wa 9 mbese kugera aha ngaha turi kumvikana isi yose yari ifite ururimi rumwe n'amagambo amwe bagenda berekeye iburasirazuba babona ikibaya kiri mu gihugu cy'Ishinari barahatura barabwirana bati mureke tubumbe amatafari tuyotse cyane kandi bagiraga amatafari mu cyimbo cy'amabuye bakayafatanisha ibumba mu cyimbo cy'ibyondo baravuga bati mureke twiyubakira umudugudu n'inzu y'amatafari ndende izagere ku ijuru kugira ngo twibonere izina rimenyekana twe gutatanira gukwira mu isi yose Uwiteka amanurwa no kuri uwo mudugudu n'inzu ndende abana b'abantu bubatse Uwiteka aravuga ati dore aba n'ubwoko bumwe n'ururimi rumwe ibyo nibyo babanje gukora none nta kizabananira gukora bagishatse reka tumanuke tubahindurira ururimi rwabo rubemo nyinshi zinyuranye be kumvika Uwiteka batataniriza gukwira mu isi yose barorera kubaka wa mudugudu nicyo cyatumye witwa Babel kuko ari Uwiteka ahindura ururimi rw'abo mu isi bose rukavamo nyinshi zinyuranye kandi ariyo yabakuriyeyo akabatataniza gukwira mu isi yose umwuka w'ubuhanuzi nabagiye kubidusobanurira neza abakurambere n'abahanuzi paje ya 76 isubiye gatatu haranditse aho niho biyemeje kubaka umujyi munini cyane kandi hagati muri wo bagashyiramo umuturirwa w'umunara muremure cyane isi yose ikazawutangara ibyo byari bikoreye kugira ngo birinde abantu gutatanira mu mahanga ajya kubigarurira imana yari yarabwiye abantu gutura ku isi yose ariko abo bubatsi ba babeli biyemeje kuguma hamwe bagakomera bakagira n'ubwami buzategeka isi yose mbese kugira ngaha ubu ntacyo mwumvamo muri iyi minsi nuko umudugudu wabo ukazamurwa mukuru w'ingoma y'isi yose isi yose yajyaga kubatangarira kandi kabubaha kubera ubwiza bwabo uwo munara w'akataraboneka wageraga ku ijuru wagomba kwerekana ubushobozi n'ubuhanga bw'abawubatse bakazahora baratwa n'abazabakomokaho numva amagambo akurikira abantu bari batuye mu kibaya cy'Ishinari ntibizeraga isezerano ry'Imana ryavuga ko itazongera kurimbuza isi umwuzure benshi muri bo ntibemeraga ko Imana ibaho kandi bakavuga ko umwuzure watewe n'impinduka zaje mu mikorere y'ibyaremwe climate change mbese ibintu muri kubibona bavuga ko umwuzure watewe n'iki
n'ihindagurika ry'ikirere. Mbese n'uyu munsi niko bimeze, n'uyu munsi niko bimeze. Abandi bizeraga isumba byose kandi ko ari yarimbuye isi yariho mbere y'umwuzure, maze nka Kayini imitima yabo ihagurukira kugomera Imana. Umugambi umwe wo kubaka umunara kwari ukugira ngo nihaba undi mwuzure batazagira icyo baba. Mu kubaka umunara ufite uburebure busumba amazi y'umwuzure yageze, bibwiraga ko batazongera guhura n'ingorane zose, kandi ubwo bazashobora kuzamuka bakagira ku bicu, bizeraga ko bazashobora kumenya icyateye umwuzure. Ibyo byose babikoreye kwishyira hejuru no gukuza ubwibone bw'abawuhimbye, kugira ngo abazabakomoko bazatera Imana umugongo maze batere kwishora mu bigirwamana. Harakomeza mu makurambere n'abantuzi paje 73. Igihe umunara wari hafi kuzura, mwumve namwe, igihe umunara wari hafi kuzura, igice kimwe abawubakaga bahisemo kugituramo, ibindi bice byari birimbishijwe bihebuje babiharira ibigirwamana byabo. Abantu banejejwe n'ibyo bagezeho, maze baramya Imana zikozwe mu ifeza na zahabu, bamaze kwitandukanya n'umugenga w'ijuru n'isi. Mu kanya gato imirimo yagendaga neza ihagarikwa mu buryo butunguranye. Mbese ibyo bintu muri kubibona? Mu kanya gato imirimo yagendaga neza ihagarikwa mu buryo butunguranye. Abamareka batumwe gukoma mu nkokora umugambi wabo bubatse. Umunara wari ugeze mu bushorishori hejuru cyane, kandi abantu bari hejuru ntibyari bikibashobokera kuvugana n'abari hasi. Nuko rero abantu bashyizwe ahantu hatandukanye, bityo umuntu wakiraga amabwiriza y'igikoresho bakeneye hejuru cyangwa ibindi byerekeye umurimo uri gukorwa yamenyeshaga umukurikiye. Muri uko guhererekanya ubutumwa nibwo ururimi rwanyuranyijwe, maze hagatangwa ibitasabwa. Urujijo no gucika intege nibyo byakurikiyeho. Umurimo wose warahagaze, ntihongeye kuboneka kumvikana cyangwa gushyira hamwe. Abubakaga ntibashoboye rwose kumenya impamvu idasanzwe yatumaga batumvikana. Maze kubera umujinya no gucika intege, buri wese atangira guherereza icyaha ku wundi. Abantu batangira kwitana ba mwana. Urwo rudubi rwarangijwe n'imirwano ndetse no kuvusha amaraso. Imirabyo yaturutse mu ijuru yerekana ko Imana itabyishimiye, maze isenya igice cyo hejuru bari bamaze kubaka kirarindimuka. Abantu bagomba kumva ko hari Imana mu ijuru itegeka. Uko byagenze i Babeli niko bigomba kugenda no muri iki gihe. Ubwo abantu bemeranye mu mugambi wo kwigomeka ku Mana, uwatatanyije ab'i Babeli agomba no gutatanya ab'iki gihe. Nimukurikire rero. Ibi noneho byo nta nubwo bireba ab'isi, birareba bo mu itorero ry'Imana. Inyandiko zibanze paji ya 75. Ubwo nari ndi ahitwa Oswego ho muri New York kuwa 7/1850. Uwiteka yanyeretse ko hari umurimo ukomeye ugomba gukorerwa ubwoko bwe mbere yuko bahagarara ku rugamba ku munsi w'Uwiteka. Neretswe abantu bavuga ko ari abadivantiste, nyamara bakaba batemera ukuri kuvugwa muri iki gihe. Nabonye bacitsemo ibice, kandi ku kuboko k'Uwiteka kwari hagati muri bo ngo kubagabanye kandi kubatatanye muri iki gihe cyo guteranyirizwa hamwe, kugira ngo abantu b'agaciro kenshi bari muri bo bayobejwe babashe guhumuka amaso, bityo babone uko bateye mu by'ukuri. None intumwa z'Uwiteka zibagejejeho ukuri, baba biteguye gutega amatwi kubona ubwiza bw'uko kuri n'uburyo kutavuguruzanya, ndetse bagatandukana n'ibinyoma n'abo bari bafatanyiraho basobanura uruhande baherereyemo. None tugiye kwibaza ikibazo: ninde wanyuranyije indimi z'abantu b'i Babeli? N'Imana, bikozwe n'abamarayika. Ubwo rero tugiye kureba umurimo w'abamarayika kuri Pentecote mu kugeza ubutumwa ku batataniye mu mahanga yose, bikomotse ku bwigomeke bw'i Babeli. Dusobanukirwa uburyo abamarayika bahurije hamwe abantu bumvaga indimi zitandukanye kugira ngo tubashe kumva umurimo w'abamarayika muri iki gihe. Byakozwe n'1:4-4. Umunsi wa Pentecote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriro ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Ibi bintu byabaye tugiye kubireba mu buhanuzi bwo muri Zaburi. Tugiye kwifashisha ubuhanuzi bwo muri Zaburi
tubashe kumva neza ubusobanuro bw'amagambo yakoreshejwe mu gusobanura ibyabaye ku munsi wa Pentekote. Zaburi 104 umurongo wa mbere kugira wa kane. Mutima wanjye himbaza Uwiteka. Uwiteka Mana yanjye urakomeye cyane, wambaye icyubahiro no gukomera. Wambara umucyo nk'umwenda, usanzura ijuru nk'umwenda ukinze mu ihema. Ashinga inkingi z'insenge ze ku mazi, ibica bigira igare rye, agendera ku mababa y'umuyaga, agira abamarayika b'imiyaga, abagaragu be abagira umuriro waka. None ku munsi wa Pentekote, aya magambo y'umuhondo yose niyo magambo yakoreshejwe ku munsi wa Pentekote. Tugiye kureba rero ubusobanuro bw'ibyabaye ku munsi wa Pentekote. Kuko uyu munsi abantu basenga bari gusaba Mwuka Wera, bakaba barindiye yuko baza kumva umushyitsi, baza kumva umuriri, baza kumva abantu bavuga indimi kugira ngo bibahamirize yuko Mwuka yaje. Nyamara ndagira ngo noneho mubyumve habigishwa bigiye ku birenge bya Kristo. Tugiye kureba ubusobanuro amazi. Yohana 7:38 kugera 39. Unyizera, imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye nk'uko ibyanditswe bivuga. Ibyo yabivuze yerekeje ku Mwuka Wera w'abamwizera bendaga guhabwa, ariko ubwo Mwuka yari ataraza kuko Yesu yari atarahabwa ubwiza. Ibicu. Imigani 16:15. Iyo mu maso h'umwami hakiye bitera ubugingo, kandi urukundo rwe rusa n'igicu kimanura imvura y'ituma. Umuyaga. Ku munsi wa Pentekote se ntibumvise umuyaga. Byakozwe n'umwice cya 2:2. Nuko umuriro ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'uw'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo. Yohana 3:8. Umuyaga uhuha aho ushaka, ukumva guhuha kwawo, ariko ntumenye aho uva cyangwa aho ujya. Niko n'uwabyawe n'umwuka wese amera. Bivuze ngo umuyaga bivuze umwuka wera. Umuriro. Ibyakozwe n'umwice cya 2:3. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese. Kandi twabonye muri Zaburi 104:4 ngo agira abamarayika b'imiyaga, abagaragu be abagira umuriro waka. Mbese kugera aha ngaha turi kumwe. Ndifuza yuko kugera twaba turi kumwe, kuko nibwo tuzamenya umuntu wakiriye umwuka wera n'utakiriye umwuka wera. Kandi ibi bintu Imana ishaka yuko urujijo ruvaho. Aha kandi ibicu, umuyaga n'umuriro bishushanya abamarayika. Abaheburayi 7:7. Ibyo abamarayika yari bivuze iti, ihindura abamarayika bayo imiyaga n'abagaragu bayo ibahindura ibirimi by'umuriro. Niyo mpamvu rero kuba gusobanukirwa n'umurimo wa Mwuka Wera ku munsi wa Pentekote, uriya murimo wakozwe n'abamarayika boherejwe na Mwuka Wera, baha abantu kuvuga indimi nshya nk'uko abamarayika banyuranyije indimi z'abantu ku munara w'i Babeli. Twabibonye. Niyo mpamvu tugomba gusobanukirwa n'umurimo w'abamarayika n'isano dufitanye kugira ngo dukore umurimo uheruka. Abamarayika ni ibiremwa by'Imana bikorera ku manywa na nijoro mu murimo wo gufasha abantu kuzaragwa agakiza. Ubwo Yohana yerekwaga ibikomeye, yashatse kuramya marayika, ariko ahita abwirwa mu Byahishuwe 22:9 ngo, reka ndimbata mugenzi wawe kandi mugenzi wa bene so w'abahanuzi n'uw'abitondera amagambo y'iki gitabo Imana bariyubaha. Ntabwo umurimo ushobora gusozwa hatabayeho ubufatanye bw'abantu n'abamarayika, uwo murimo uyobowe na Mwuka Wera ubwe. Uko ni ko umurimo watangiye, ni nako ugomba gusoza. Ariko none imbaraga zisoza umurimo zigomba kuba nyinshi cyane kurusha izawutangije. Umwe bwatoranijwe vuba 2:47. Ubwo abamarayika bo mu ijuru bazatugenderera maze bagakorera mu bantu, hazabaho kwihana gukomeye kw'abantu benshi kumeze nk'uko habayeho nyuma y'umunsi wa Pentekote. Yadukabyo mu minsi y'imperuka igihamya cya 7:41, ariko aya magambo kandi aboneka muri Testimonies to Ministers 3:3. Haranditse ngo, mureke mbabwire ko Uwiteka azakora umurimo w'uheruka mu buryo bunyuranye cyane na gahunda isanzwe imenyereye y'ibintu, kandi no mu buryo buzaba bunyuranyije n'imigambi yose ya kimuntu. Hazaba abantu bamwe bo muri twe bazahora bashaka kugenzura umurimo w'Imana no gutegeka ibigomba gukorwa byose. Mu gihe umurimo uzaba ujya mbere uyobowe na marayika wiyunga kuri marayika wa gatatu mu butumwa bugomba guhabwa isi, Imana izakoresha inzira n'uburyo bizagaragaza ko ari ubwayo yifatiye ibintu mu biganza.
abakozi bazatangazwa n'uburyo bworoheje Imana izakoresha kugira ngo iteze imbere kandi irangize umurimo wayo wo gukiranuka. Mbese ni bande muri twebwe biteguye ibibi? Ni bande muri twebwe biteguye ibibi? Ahubwo abantu baba bafite ubwoba, wasanguriya yarayobye, wasanguriya yarayobye, muri uriya yayobye. Ibyanditswe biravuga ngo uwo mwuka ukuri naza azatumenyesha ibyo kuri byose. Wigira ubwoba rero, wihangayika. Umurimo ni uwa Kristo kandi umwuka azatuyobora mu kuri kose, kandi uko kuri ni ijambo ry'Imana. Umwuka w'ubuhanuzi rero adusobanura uko umurimo wo kuri Pentecote wakozwe n'abamarayika. My Life Today page 58 haranditse: igihe ukuri kw'Imana kuzakiranwa kwicisha bugufi ahantu hose, Uwiteka azakora mu bamarayika be nk'uko yabakoresheje ku munsi wa Pentecote. Nyuma imitima izahinduka ifata ibyemezo, nibwo hazaba kwigaragaza k'ukuri nyako nk'uko byagenze ubwo Mwuka Wera yamanuka. Mbese kugera aha ngaha birumvikana, bantu b'Imana? Ubu twagakwiye kuba turi mu ntambara tubamo muri iki gihe, cyangwa buri wese akwiye kuba yisuzuma ngo arebe yuko yabasha gukorana n'abamarayika bo mu ijuru. Manuscript Releases volume ya 10 page 112 tugiye gusoma amagambo yanditsemo: ijuru ryose ryitaye ku gakiza kacu, kandi abamarayika b'Imana bategereje gukora nk'ibyo bakoreye intumwa ku munsi wa Pentecote. Mukore inshingano mu bana banyu ndetse no ku bantu batazi ukuri. Nimujyane ubutumwa bw'ijambo ry'Imana mu ngo zanyu. Mugomba kubaho uko ijambo ry'Imana rivuga niba mushaka guhabwa imbaraga. Ubu muntu bushobora gushyikira ubumana mu kwizera Yesu Kristo, abantu bakagira kuri bagenzi babo bakababwiriza ibyo kwiringira, kuko benshi bari gutandukana na Kristo. Iyo dusobanukirwe n'Umwuka Wera, tugomba kumenya ko ari Imana ifite ingabo itegeka, yazituma zikagenda, yazibwira ngo mugaruke zikagaruka. Uko niko Mwuka Wera atuma ingabo zo mu ijuru ngo zikore umurimo wo gukiza abazaragwa agakiza. Mu gitabo cyitwa Kugira ngo mumenye, page ya 57, That I May Know Him, binyuze mu murimo w'abamarayika, Mwuka Wera akora mu bwenge no mu mutima akawegereza Kristo. Ariko Mwuka w'Imana ntabwo yivanga mu mudendezo w'umutima nama w'umuntu. Mwuka Wera atangirwa kudufasha kugira ngo umuntu afatanye n'Imana, kandi atangirwa kugira ngo yireherezeho imitima, ariko ntabwo bikorwa mu mbaraga, bijyana no kumvira. Mwuka Wera atangirwa kudufasha kugira ngo umuntu afatanye n'Imana, kandi atangirwa kugira ngo yireherezeho imitima, ariko ntabwo bikorwa ku mbaraga, bijyana no kumvira. Ntabwo Imana ikoresha imbaraga. Tugomba gusobanukirwa n'uburyo bwo gukora kwa Mwuka w'Imana. Imana ikora mu buryo bwo gutanga inshingano cyangwa se power delegation. Kugira ngo bitubashe kubyumva, tugiye kwifashisha igitabo cy'Ibyahishuwe. Ibyahishuwe igice cya mbere, umurongo wa mbere n'uwa kane. Ibyahishuwe na Yesu Kristo. Ibyo Imana yamuhere kugira ngo yereke imbata ze ibikwire kuzabaho vuba, agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana. None ngiye kubabaza, ibyahishuwe byakomotse kuri nde? Kuko tugiye kumva uburyo Imana igenda itanga inshingano, buri wese agakora inshingano ye, n'undi agakora inshingano ye, n'undi agakora inshingano. Ibyahishuwe byahishuwe nande? Iri ni ihurizo ryoroshye mu bisomyo. Nimubanze murebe ibyahishuwe na Yesu Kristo, ibyo Imana yamuhereye. Ubwo ibyahishuwe byahishuwe nande? Nimunsubize. Ubwo ibyahishuwe byahishuwe nande? Byahishuwe na Data wa twese, abishyikiriza Kristo. Yabimuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiye kuzabaho vuba, atuma marayika we abimenyesha imbata ye Yohana, Yohana abishyikiriza ku matore. Ubwo rero tugiye kubyandika tubikurikiranye kugira ngo twumve aho ubutumwa bwaturutse n'uburyo bwagiye bugenda kugira ngo butugere. Ubwo butumwa nibwo nanjye ndi kukugeza, bwaturutse kuri Data wa twese. Uwo ni uwa mbere, abushyikiriza Kristo. Uwo ni uwa kabiri, Kristo abushyikiriza marayika we. Uwo ni uwa gatatu, marayika abishyikiriza Yohana, Yohana abishyikiriza amatorero. Amatorero ubu natwe tugize gute? Turi kubishyikiriza abantu. Mbese ibyo bintu birumvikana?
Niyo mpamvu rero niwumva umurimo wakozwe ku munsi wa Pentekote. Mwuka wera yohereje abamarayika ati nimugende mukora maze bajya gukora. Ibyo kandi tugiye kubibona neza. Jyewe Yohana ndabandikiye mwebwe mu matorero arindwi yo muri Aziya. Ubuntu ube muri mwe n'amahoro biva ku Mana iriho kandi yahozeho kandi zahoraho. Biva no ku myuka irindwi iri imbere y'intebe yayo. Mwitondere ijambo rivuga ngo ku myuka irindwi. Niyo mpamvu iyo hagize umuntu witambika kugira ngo ahagarike ubutumwa. Buriya aba yitambitse ku Mana, Imana yihutira kuza kugira ngo irwanire ubutumwa bwayo. Niyo mpamvu ubutumwa ntago burwanirirwa n'imbaraga z'umuntu. Benshi bajya bakoresha amagambo bagaragaza yuko bababaye bafite uburakari bukabije bameze nk'aho barwanira ubutumwa bwiza bakoresheje imbaraga zabo. Oya da. Ubu buryo cyangwa se iyi komande uku nguko iteguye Imana iba yiteguye yuko ubutumwa bugera ku bantu kandi nta muntu n'umwe ufite imbaraga zo kubuhagarika. Ngiye kubabaza ikibazo. Mwari mwabona umuntu wahagaritse umwuzure. Hari tekinoloji yo mu isi mwari mwumva ibasha guhagarika umwuzure. Nguko ukora umurimo wa mwuka w'Imana. Mwuka wera ntagereranywa n'amazi ntitwabibonye. Amazi wayahagarika. Kandi ntabwo ari amazi asanzwe. Umwuzure. Wawuhagarikisha iki? Mwitero kuri ijambo rivuga imyuka irindwi. Kubera ko iri jambo rivuga imyuka irindwi riba rivuze guhabwa mwuka wera mu buryo bwuzuye. Ntabwo ari umwuka umwe ibiri itatu n'itanu kugera kuri irindwi. Ahubwo karindwi ni icyuzuye. Ugeshwe igice cya kane umurongo wa gatanu. Kuri ya ntebe y'ubwami haturukaga imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba. Kandi amatabaza arindwi yaka umuriro yamurikiraga imbere y'iyo ntebe. Ayo matabaza niyo myuka irindwi y'Imana. Iyi myuka irindwi y'Imana ishushanya umuntu wakiriye mwuka wera ku buryo bwuzuye. Umuntu ufite umutima wari muri Kristo Yesu. Tugiye kureba uko Kristo yari ameze. Kugira ngo natwe dusabe kugira ngo tugire umutima wari muri we ariko guhabwa imyuka irindwi y'Imana. Yesaya igice cya cumi na kimwe murongo wa mbere n'uwa kabiri aranditse. Mu gitsina cya Yesaya hazakomoka agashami. Mu mizi ye hazumbura ishami ryera imbuto. Umwuka w'Uwiteka azaba kuri we. Umwuka w'ubwenge n'uw'ubuhanga. Umwuka wo kujya inama n'uw'imbaraga. Umwuka wo kumenya Uwiteka n'uwo kumwubaha. Rero tugiye kubara iyi myuka. Umuntu wuzuye umwuka wera aba agomba kuba afite iyi myuka irindwi. Icya mbere, umwuka w'Uwiteka. Icya kabiri, ngiye kugenda ngaragaza ayo magambo, umwuka w'Uwiteka. Icya kabiri, umwuka w'ubwenge. Icya gatatu, uw'ubuhanga. Icya kane, umwuka wo kujya inama. Icya gatanu, uw'imbaraga. Icya gatandatu, umwuka wo kumenya Uwiteka. Icya karindwi, uwo kumwubaha. Mbese mwakurikiye, ndashaka kumenya yuko mukurikiye kugera. Ibintu biramutse bitumvikana. Ibintu biramutse bitumvikana ntabwo dushobora gusobanukirwa n'imikorere ya mwuka w'Imana. Niyo mpamvu ubuhanuzi bukomeza buti ufite gutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero. Niyo mpamvu nawe ndababwira ngo ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka amubwira nona. Igitabo cy'ibyahishuwe kigaragaza neza uburyo bw'Imana bwo gukora. Ubutumwa bwatanzwe na Data wa twese abushyikiriza Kristo. Kristo abushyikiriza mwuka wera. Mwuka wera bushyikiriza marayika. Marayika bushyikiriza Yohana. Yohana bushyikiriza amatorero. Amatorero bushyikiriza abatuye isi. Kugeza ubu, ubutumwa bwaraje bugeze ku itorero burahagarara. Bimera nk'aho bufite abantu bamwe bagomba kubutangaza abandi biyicariye. Kandi bwagombaga gukomeza bukagera ku batuye isi. Ikimenyetso cy'umuntu wese wakiriye Kristo n'umwuka we. Ni ukumumenyesha abatuye isi. Niyo mpamvu mwuka wera arabaza. Kuba ubutumwa butagera ku baturanyi bawe, kuba butagera ku bo mukorana, kuba butagera ku bo mugendana, kuba butagera ku bana bawe, kuba butagera ku nshuti zawe, kuba butagera ku bavandimwe bawe, kuba butagera ku babyeyi bawe, kuba butagera ku batuye isi. Impamvu ni iyi, kuko abizera b'itorero ntibashaka gukora ngo bageze ubutumwa ku batuye isi, ahubwo baheze mu mwuka nk'uw'Abayuda
wo kunena abasamariya n'abanyamahanga mwuka agiye gukorana mu buryo butangaje n'abemeye gutanga ubwo butumwa babushyikiriza isi ategereje ko abo bantu ari bo twebwe dutunganye ingeso zacu kugira ngo abamarayika biteguriye umurimo bafatanye natwe kuwusoza mu buryo buheruka maze dutahe mu bwami bwadutunganyirijwe uherekera kose niyo mpamvu ibyanditswe bigira biti Yeshuwa 19 umurongo wa 9 hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama kandi ayo ni amagambo kuri kw'Imana mbese amagambo si ukuri kw'Imana iyi si indahiro ndababwiza ukuri aya ni amagambo y'ukuri kw'Imana Matayo 22 umurongo wa 8 kugera wa 10 maze abwira abagaragu bati ubukwe bwiteguwe ariko abari babutorewe ntibari babukwiriye nuko mujye mu nzira nyabagendwa abo muri buboneho bose mubahamagare baze bataha ubukwe abo bagaragu barasohoka bajya mu nzira bateranya bo babonye bose babi nabeza inzu yo gucyurizamo ubukwe yuzura abasamu uyu niwo murimo twahawe nuko ujya mu nzira nyabagendwa tugateranya bo tubonye bose ababi nabeza inzu yo gucyurizamo ubukwe ikuzura abasamu ubwo Imana yajya gutuma Yesaya kubwiriza ubutumwa yagombaga kubanza kuzuza ibisabwa ari byo kwihana no kubabarirwa ibyaha hanyuma akabona gutuma ibyo bintu muzabisome muri Yesaya igice cya gatandatu muzahere mu gice cya mbere mugere mu gice cya gatandatu hari umubare utabarika w'abamarayika witeguye gufatanya natwe mu murimo uheruka babitegetswe n'umwuka we ayo magambo aboneka mu bifuzwe byose page 86 waranditse abamarayika b'Imana banyuranamo bava ku isi bajya mu ijuru abandi bava mu ijuru baza ku isi ibitangaza bya Yesu kubarenganywa n'ababazwa bisohozwa n'Imana binyuze mu murimo w'abamarayika kandi binyuze muri Kristo imigisha y'ubwoko bwose ituruka ku Mana maze ikatugeraho izamwe n'intumwa z'emvaju mu kwemera nawe ubwe gufata umubiri wa kimuntu umukiza wacu yahuje inyungu ze n'iz'abahungu n'abakobwa ba Adamu bacumuye mu gihe nyamara umana bwe bumuhesha gukomera ku ntebe y'ubwami y'Imana bityo Kristo niwe muhuza uvuganira abantu imbere y'Imana kandi agahuza Imana n'abantu hari umuntu uvuze ngo mbese inzu tugomba kuzuzamo abantu niyi ni itorero ry'Imana ubu butumwa icyo buri gukora nuko buri guhuriza abantu mu itorero ry'Imana ibi ni byo umugaragu w'umutware w'abasirikare yari asobanukiwe mu gihe Kristo yari hano ku isi nyamara abigishwa bahoranaga nawe abatambyi n'abafarisayo bose batabisobanukiwe tugiye kumva rero uyu mugaragu Matayo igice cya 8:5 kugera wa 10 ageze i Kaperinawumu haza umutware utwara umutwe w'abasirikare aramwinginga ati mutega amatwi mwami umugaragu wanjye aryamye mu nzu yararemaye arababaye cyane Yesu aramubwira ati ndaza mukize umutware w'abasirikare aramusubiza ati mwami ntibikwiriye yuko winjira mu nzu yanjye ahubwo tegeka gusa umugaragu wanjye arakira kuko nanjye ndi umuntu utwarwa n'abandi mfite abasirikare ntwara iyo mbwiye umwe ntigenda aragenda nabwira undi nti ngwino akaza nabwira umugaragu wanjye nikora iki akagikora Yesu abyumvise aratangara abwira abamukurikiye ati ndababwira ukuri yuko ntabwo nari nabona kwizera kungana gutya habe no mu Bisirayeli tujye kumva uburyo umwuka w'ubuhanuzi abisobanura uyu mugaragu w'umutware w'abasirikare wari urwaye numva amagambo shebuja yavuze yaravuze ngo kuko mpagarariye ubutegetsi bw'i Roma kandi abasirikare nyobora bakaba bemera ko mbasumbye icyubahiro niko nawe uhagarariye ubutegetsi bw'Imana ihoraho kandi ibyaremwe byose byumvira ijambo ryawe ufite ubushobozi bwo gutegeka indwara ngo igende kandi ikakumvira ufite ubushobozi bwo guhamagara intumwa zawe zo mu ijuru kandi zikaza zizanye imbaraga ikiza tegeka gusa umugaragu wanjye arahera kwakira mbese umugaragu yahise akira tubonye yuko abamarayika babaga biteguye kugira ngo basohoze ijambo ryose Kristo avuze ku munsi wa Pentekote rero Yesu yagombaga kwerekana ubutware ko yatsinze maze abatuye isi bagatangarizwa ko Satani yambuwe ubwami ko inkuru nziza igomba gutaha mu batuye isi yose kandi ko utwara umuntu yahoranye abusubiranye by'iteka ryose niyo mpamvu Kristo azahora ari umuntu iteka ryose akaba Imana iteka ryose ku munsi wa Pentekote ingabo zo mu ijuru abamarayika batabarika
bamanutse gufatanya n'abantu gutangariza isi insinzi y'ubutumwa bwiza. Uko niko tugomba guhabwa imbaraga idasanzwe ngo umurimo ugere ku musozo. Pentecote yabereho kwereza ubutumwa bwiza. Yabereho kwereza ubutumwa bwiza no kubwira abanyabyaha ngo muve mu butware bw'umwami waneshejwe, muze twinjire mu bwami bw'umwami waneshejwe. Intumwa zivuye mu ijuru n'ubu zitegereje abashaka gukorana nazo mu gutangaza ubutumwa bwiza ko Kristo yanesheje. Ku bwami bwe bugiye kwimikwa ku mugaragaro ngo abantu basohoke muri Babuloni baze mu itoro ry'Imana ariho hitwa ahantu ho mu ijuru cyangwa mu bwami bw'ubuntu. Bimurirwe vuba bidatinze mu ngoma itazahanguka izira ikibi, ingoma y'umunezero n'amahoro, ingoma y'Imana ari bwo bwami bw'ubwiza. Abagomba gufatanya n'abamarayika bagomba kuba ari abantu bari mu mwanya umwe, basenga Imana yaremye ijuru n'isi, biyambuye iby'umurimbo w'isi byose, bambaye gukiranuka, bazinutswe ikibi cyose, ibyo batunze byose barabyeguriye umurimo w'Imana, batikunda ngo bishyire hejuru, bateye ubwoba nk'igitero cy'ingabo zigenda n'ibendera. Wifuzwe byose, page 137. Bagomba guhangana n'imbaraga ndenga kamere abanabigisha, ariko kandi bijejwe ubufasha bw'Imana. Abamarayika b'ijuru bose bari muri urwo rugamba, kandi n'abarenze abamarayika bari mu buyobozi bw'urwo rugamba. Mwuka Muziranenge ari uhagarariye umuyobozi w'urugamba akwise kugira ngo ubwe arurangaze imbere. Mbese amagambo si meza. Mwuka Muziranenge ari uhagarariye umuyobozi w'urugamba aza ku isi kugira ngo ubwe arurangaze imbere. Tugomba gusobanukirwa ko dufite aho duhuriye n'abamarayika rero. Aya magambo tugiye kuyasoma muri The Youth Instructor yo ku itariki 3 z'ukwa gatatu mu cya 1998 Ellen White yaranditse. Abahisemo bose gukora umurimo w'Imana n'amaboko afatanya nayo. Nta wundi murimo urenze uwo urubyiruko rwakora ngo bazanire inyungu itangaje. N'abafatanya n'abamarayika nubwo ari abantu n'ibikoresha abamarayika bakoresha mu gusoza uyu murimo w'ivugabutumwa. Abamarayika bavugira mu majwi y'aba bantu bagakoresha amaboko yabo, maze abakozi b'abantu iyo bafatanyije n'ingabo zo mu ijuru bigira umumaro utangaje, haba mu bumenyi bwabo ndetse no mu bunararibonye. Mu bijyanye n'ubumenyi, ni iyihe kaminuza yahwana n'iyi yo gukorana n'abamarayika? Mu bijyanye n'ubumenyi, ni iyihe kaminuza yahwana n'iyo gukorana n'abamarayika? Bene izi ngabo arizo rubyiruko zitojwe neza, zigakora neza, mbega ukuntu zakwamamaza ubutumwa bwa Kristo wabambwe akazuka akaba agiye kugaruka vuba, mbega ukuntu ubutumwa bukwiye gushyirwa abatuye isi. Mbese twiteguye ko bizagenda gute mu mvura y'itu? Twiteguye ko bizagenda bite? Tugomba kumenya ko ikigomba kuduhuza n'umwuka wera n'abamarayika bagomba kuza boherejwe ngo bakorane natwe umurimo uheruka. Maranatha, page 212 aranditse. Mbere yuko umurimo usoza abantu b'Imana bagashyirwaho ikimenyetso, tugomba kwakira imbaraga y'umwuka wera. Abamarayika bo mu ijuru bazaba bari hagati muri twe. Mbese amagambo aratangaje, abamarayika bo mu ijuru bazaba bari hagati muri twe. Noneho ngiye kongeraho ikintu, uyu mwanya abamarayika bo mu ijuru bari hagati muri iri teraniro. Byadukabyo mu minsi y'imperuka, page 70, igihamya cya 1659. Ibihamya uko bikurikirana ndifuza kubisoma. Haranditse, izaba imvura y'umuhindo ku rugero rukwiye, kandi bavuye imvura y'umuhindo n'ituma ubwa mbere. Mu burasirazuba imvura y'umuhindo igwa mu gihe cyo gutera imbuto. Ni ingenzi kugira ngo imbuto ibashe kumera. Bitewe n'iyo mvura inetesha ubutaka, umumero ubona uko usohoka mu butaka. Imvura y'itumba iyo igwa hafi iherezo ry'igihe cy'ihinga, ikeza imbuto ikazitegurira isaruro. Uwiteka yifashisha ibyo bintu bigaragara byo mu byaremwe kugira ngo agaragaze umurimo w'umwuka wera. Nk'uko ikime n'imvura bitangwa kugira ngo mbere na mbere bitume imbuto zimera, hanyuma ngo bikuze ibisaruro, ni nako umwuka wera atangirwa kugira ngo ageze ku iherezo ryiza, uva ku ntambwe imwe ujya ku yindi, inzira y'igikuriro cy'iby'umwuka. Kwera kw'imbuto gushushanya irangira ry'umurimo w'ubuntu bw'Imana mu mutima. Kubw'imbaraga y'umwuka wera, ishusho y'Imana yo mu ntekerezo igomba kuzurira mu mico. Tugomba guhindurirwa gusa na Kristo mu buryo bwuzuye. Tugomba guhindurirwa na Kristo rero tugasa nawe mu buryo bwuzuye. Aya magambo ngiye gusoma
aboneka mu rwibutso n'integuza rwo ku itariki 20 z'ukwa mbere cya 1891 aranditse nyuma yo gusukirwa umwuka wera ibihumbi by'abantu barihanye abamarayika b'Imana bafite imbaraga nyinshi bambaye kurabagirana kuvuye mu ijuru baje gufasha itorero maze birukana imbaraga y'umwanzi Satani. Umurimo w'umwuka wera ntabwo warangiriye mu gihe cy'intumwa, ntabwo wagenewe itorero runaka ryaba rito cyangwa irinini, ahubwo umurimo ugenewe isi yose. Azemeza abantu ibyaha byabo, abereka ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Ariko ibikoresho umwuka wera azakoresha ni abagize umubiri wa Kristo bamwe bizera izina rye. Ni muri abo batwara mucyo ubutumwa bwiza buzakwira mu bihugu byose. Kubera gutatanira mu isi rero mu gihe cy'umunara w'ibabeli, abantu bajyanye ibyo bakomora i Babuloni ari byo kwanga Imana bihitiramo gusenga ibigirwamana. Izo ndimi zatataniye mu mahanga yose zagomba kumenyeshwa ubutumwa bwiza k'umucunguzi yaje. Nk'uko Mwuka w'Imana yasutswe ku munsi wa Pantekote, Imana igatanga indimi ngo abatatanye bahurizwe muri Kristo. Nguko uko biri kugenda tugahabwa imbaraga, tugahabwa indimi ziya gukura abantu mu bubata bwa Satani, tugafatanya n'abamarayika b'imbaraga biteguye, tugakura abantu muri Babuloni tukabinjiza mu bwami bw'Imana. Ibitonyanga by'imvura byatangiye gusukwa kandi iri gukora umurimo wayo mu mitima ya benshi. Mwiteguro w'imvura, w'imvura y'itumba, paji 34. Niba abantu bashaka gutunganywa, umuntu akwiriye kwezwa wese. Umwuka wera azafata gahunda ziva ku Mana maze azinjize mu mitima y'abantu. Mbese aya magambo ni meza. Ntabwo azafata gahunda z'abantu ngo azinjize mu mitima ya bagenzi babo, oya. Ahubwo Mwuka wera azafata gahunda ziva ku Mana direct maze azinjize mu mitima y'abantu. Paji 36 muri icyo gitabo aranditse. Mbega inshingano, mbega intego, mbega amahirwe. Kubera imbaraga ikomeye y'umwuka wera, dukwiriye guhishura imico y'Imana y'urukundo kandi tukerekana icyubahiro cyayo. Inzira umwe rukumbi yo gusohoza ibyo ni ugupfa kuna buri munsi no guhora tubatizwa umubatizo w'umwuka wera uko bukeye. Nitwemera ubushobozi bwayo bw'ukuri, umwuka wera azadutsembaho icyaha, atweze, atuboneze kandi aduhindure kugeza ubwo mu ruhanga rwacu tuzerekana umucyo w'ijuru, maze umwuka wera areme ikiremwa gishya mu ishusho y'Imana. Urukundo rw'Imana ruzahishurwa maze tuzabe twiteguye imvura y'itumba n'ijwi rirenga. Mu bihamya by'itorero umuzingo wa 8 paji 22 aranditse, ubwo ibyago bigiye gutangira, mbese ntidukwiriye gukora ubu ibyo abantu ibihumbi byinshi bazataka bifuza kuba barakoze? Nuko rero bizaba bitinze cyane kwitanga no kureka ibindi byose tugasenga dushishikaye kugira ngo tubone umubatizo w'umwuka wera buri munsi. Ubu ni cyo gihe cyo kwiyambura inarijye, tukitegura bwangu imvura y'itumba ariyo mvura iheruka. Ni iki gituma tutagira inzara n'inyota, tutagira inzara n'inyota impano y'umwuka wera, kandi aricyo kizatuma duhabwa imbaraga? Ni kuki tutabiganira ngo tubisabire kandi ngo tubwirize ibi byerekeye? Yamye by'itorero umuzingo wa 5 paji 267. Aya ni amagambo tugiye gusoreza. Musenge kugira ngo imbaraga ikomeye y'umwuka wera no kwihuta kwayo kose n'imbaraga ihinduye imibereho bibageremo bimeze nk'umuriro w'amashanyarazi ukugera ku mubiri w'uwaremaye, ugatuma imitsi yumva yongera kugira ubuzima, bigatuma umuntu ava mu rupfu no mu by'isi no mu by'ubuhehesi akemera ijwi ry'umwuka. Nimugenza mucyo muzaba baragwa b'ibyo mu ijuru mucitse ku bibi biri mu isi biterwa n'irari, kandi mu mitima yanyu hazarabagirana ishusho ryo bakubitiwe kugira ngo mukire. Ndasaba Imana kugira ngo irari kadushorejeho rikore mu mitima yacu mu izina rya Yesu. Dusenga Imana. Mana idukunda, soko y'ibyiringiro n'amahoro mubyeyi wacu, izina ryawe rihimbazwe. Ntacyo utakoze ngo uduhishurire amabanga yishe mu nama y'agakiza binyuze mu ijambo ryawe rikiza nk'uko wabisezeranye. Utumurikishirije umucyo uvuye mu ijuru, umurikiye intekerezo zacu kugira ngo twe kugenda nk'impumyi ngo natwe tuyobore abandi buhumyi, ahubwo urashaka ko ducana itara maze tukamurikira abandi, tugatera ikirenge mu cya Kristo kubera yuko ni isezerano waduhaye ko nitugendana nawe uzatumurikishiriza umucyo wawe. Dusabiye iteraniro ry'abantu b'Imana
bakurikiye amateraniro aho bari hose ku isi kugira ngo imbaraga idasanzwe y'umwuka wera ibitonyanga byayo bikorere mu mutima buri wese uri muri iri teraniro mu izina rya Yesu. Amen.